Yaje gusubizwa mu buzima busanzwe, maze ageze iwabo yakira Yesu nk'umwami n'umukiza, arabatizwa. Mu magambo ye, Emeline aragira ati: We. Emery, mwiriwe. Iminota mike wenda utubwire, habayeho umwanya wo kwigishwa kugira ngo wenda ube wafata n'uriya mwanzuro wafashe wo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, unabigaragarishe kwemera kubatizwa. Ni ibintu natekereje, ntabwo ari ibintu byangwiririye. Ku bantu batekereza ko ari prank, sinzi niba muri comments wabonye utabibonye. Ntabwo nigeze nzisoma, ariko ntabwo ari prank. Kiriya ni ikimenyetso cyo kwerekana ko upfanye na Yesu kandi uzukanye nawe. Abari bugire ibyo bibaza bagende basome amagambo nanditse, bakuramo ibisubizo byose. Uyu mukobwa ni umwe mu bantu bari kuririmba amarira agatemba ku maso y'abandi bantu kubera ibyishimo ndetse n'amarangamutima.